come look at this. Simbi ntategeko ariko nawe ibintu byo kwibimbwa y'umuturanyi ukayibagukana irya wenyine ntunamuye wona se n'iki kibazo. Ele moni karanku. Imbwa nikura ni ruzaze nange rwose ngerageze. Ngo mutashye. Imbwa kumbwa imwe se njye kuyiga. Imbwa. Yana. Uyu ni Mwima, umusore w'imyaka 25 wabengutse Therese, umukecuru w'imyaka 85. Kujanga veyo. Ngo amufatishije gute? Nyine namubwiye ati usubize saka amafaranga ari kiradakora. Gusa ariko ni umwana mwiza ndabikubwiye ni umwana mwiza ijana ku ijana. Hey, come look at this. Mwiza ndabikubwiye ni umwana mwiza ijana ku ijana. Akazazi kugakora umva no mu buriri byose arashoboye. Ubundi nakina ndashoboye. No ku jigijige. Ndikubwiye ko byose abishoboye none naye ngo no kuri byose. Ubu nganga barebe kugifite ubwonko mu mutwe. Limon parang. Mfite bwaki yo gukora ndwaye bwaki yo kudakora ibintu ngo ngwe kisubiramo ndwaye bwaki yo kudakora ibintu ya umuntu witwa Brianne so nima tudufukamye hanga n'umutima umenetse Brianne Brianne turagukunda yo mpamvu no kuri kwiye mpamvu nima tudufukamye urumva turagusaba ngo Brianne turi mu kwezi kwa kanda nta muntu uherutse kurwana n'undi mushobonera amakuru kuri YouTube ngo tuvuge bwa busa bwacu amakuru aboneke buri ya basire kandire turashonje nyamuneka Brianne reba mpanga yatukwe turi kurira urumva mpabarira sibyo shaka umuntu tuka Brianne amakuru aboneke waka kubitwa ni nkuba kurebye nabi nawe twasimbuka kandi utagira ngo uwo rusaku ni wewe wenyine urugiraga n'abandi bazi kumomboka bazi gusaduka bazi kwipasura bazi gukaka ujya kunsatura hejuru y'amafaranga gani ndakubwira ngo ukaguyemo ukaguyemo nari naragutegereje imyaka myinshi cyane uri data ariko nari ngugwaye warungwa nari ngufite ngwaya mu biki nari nkuziritse ku rudodo warumbere na kanseri nari nabuze aho mwivuriza akanyanga mu mutara ndakakurota umuhungu wa mwiza gute bose ngiye muhungu mbera mwiza ni wa muhungu dushobora gukundana tugapanga igitekerezo kizima apana wa wundi umbwira ngo ari kubundi ngo ndagukunda ngo none ngo ngwinusure muri geto ngo none ngo ngwino duhura ahantu ngo nkugurira akantu ngo turangizanye sibiki ikindi kandi ukareba nk'abakobwa rero mujye mureba kuri nkawe nge ntago nagukunda kuko ngewe nago nize birimo yanjye keshi na keshi nzitabira gukora ni yamaboko ntago twajyana mu murima ngo uhinge ugeze saa munani ntitwajyana mu murima ngo uteme nanjye mpinge ntiwakikorera imishove ngo tujye ujya buryo ureba umuntu mbese muri ku rugero rupfa Para, meu pelo amor de Deus, cara.